ushobora kumva Imana umara amasaha 24 ku yandi muri YouTube urangariyemo ureba comedy nshya yasohotse nta kindi uzize nawe uruwisi Imana igutabare kavuga ati ibintu ari kunywa n'ibiki ubu dufite agacupa k'amazi tukakanywa mwabyibazaho ibishidikanywaho byose nabyo biba bigaragara ko umuntu ari sinziriye ibitotsi byo ku kirengarenga. Ni gute ufite ibintu bishidikanywaho? Umuntu asinzirizwa n'agahinda ku buryo tunahimbaza Imana ati mubyine murahaza. Abazarangara mwese muzajya musambana kandi musenga. Kandi gusambana bikora ibintu bibi cyane ku muntu, binamuvanaho ishusho y'ubuzima bw'Imana ku buryo nubwo wakisiga gute umuntu aba asa nabi kandi ntako atagize. Kandi mukwiye no gusenga mukaba maso cyane. Irababwira ngo iyo umuntu ari kubabwiriza ibyo yavuze biherekezwa n'umwuka uyobora ubugingo bwe. Ku buryo nk'umuntu aje kukubwiriza yarayasambanye, uwo mwuka uherekeza inyigisho ze, ab'intege nke bose bari mu iteraniro ukabafata ku buryo nubwo utajya mu busambanyi urota urimo urabikora. Uhubira. Ubu hari umuntu rero mu gihe twe turara dusenga twinginga umwuka ngo Mana ubane natwe, hari umuntu uza kubapompa imbaraga z'ibinyobwa yanyoye. Bivuze iki? Igihe cyose utabera amaso umuriro wa Pentekote muri wowe uzajya usigarana ibingana n'intege nke z'abakubwiye.